umara kurya ugahaga maze kugukiza ibikomere uryama ugasinzira ukumva ugiye kunyibagirwa impamvu ntumye nawe izo nkovu zikujyaho no kugira ngo nujya kwibagirwa uzibuka aho twahuriye izihe nkovu dore inkovu ya mbere nge yayishyize hafa aka kaboko niko nari neguye ngo njye kugakuzamo ibuye nari naryamiye mu rubavu dore bahise barasiramo hano urabona aka kantu iri ni isasu aho risohokeye niho ryashwanyuje no kuvuga ngo igufa ryo mu nkokora ntago rikora neza none aka kaboko kanjye uko kameze uko urabona ko intoki ziremye neza nta kibazo wakanga kano ukabona gutya kabaye paralyze hari intoki zidakora izi ni ingaruka ntago karambuka ngo karenga urabona kakangaka karema ariko dore kora ko iyi mitsi ivanamo runo ntoki kujya hano yaracitse iyo ngafashe uko nguko urabona kari sawa nta kibazo ariko ntabwo nakazamura ngo karenge gutya ni gutya nyine nako izi ntoki ziradiga diga gusa nkabishimira imana ko katavuyeho burundu iki ni ikimenyetso ngo imana yakizeho kugira ngo umunsi yangiriye neza nkumva ngiye kuyivaho cyangwa se biranashoboka ko hari n'ibindi bikomeye biruta ibyo nabonye bishobora kungarukaho ariko ninibuka aho twahuriye sinzacika intege yego uko ni ku munsi itariki 11 z'ukwa kane ni iyo nkovu gusa ufite cyangwa ari yonyine icyari cyampejeje hasi yego sinzi ukuntu urabona reka ndagire gutya urabona umugongo wanjye uri kubona turi kubona izindi urushyi rw'ukuboko hano hari iyindi nkovu uru rushyi rw'ukuboko yego iyo mu bikano ni inkota n'icyuma banjombyemo aha ni inkota bahajombye yego noneho iki ngiki icyo ngicyo kiri iki kiri mu rushyi rw'ukuboko hano ni isasu nanjye barandashe iri gufa gutya ryari ryacitsemo nabi ku buryo amagufa yakubanagaho n'ubundi nkababara inkota nyine izo zamvuye zirongera zirasanasana imera uku nguku ahangaha ntabwo byari byoroshye ntabwo byigeze binyorohera ikimbwira ngo njye kukwigisha umuntu n'uburyo nasubukuriye mu mubabaro mama yagombaga guhurira nawe mu muryango ntaba ari njye ufata inyiturano si ibyo bagombaga kumukorera akaba ari njye babitura abaturanyi twari duturanye baje gusahura barambona nawe ugeze agirira impuhwe ari bya biryo twari tumaze guteka barabiriye nawe agiriye impuhwe byuze ngo ame n'umuceri wenda ikinombe mu ntoki ko imana imaze kumbwira ko igiye kunyigisha umuntu ariko imana ni njye mbabazi amen barasahuye ibyo bagombaga gutwara barabitwara iryo joro naraye mu mirambo nyicayemo iryo joro imvura yaraguye ntabwo nari mbashije kugenda urumva natakaje amaraso menshi wumva inzara nari ifite barangije baravuga ngo ziriya nzoka ngo zo nizigume hanze ngo zizaribwe n'imbwa n'inkongoro ubwo izo nzoka bavugaga ni mama na bene nyina bari bakuyemo mwene wabo ariwe papa nk'uko bivuze imbwa zabariye ndeba yihangane ku munsi wa kabiri imbwa zarabaryaga
hari isazi ziryana ntabasha guhindukira umwuka ari muke nta nabasha byibuze no kuzirukana izo mbwa ngo ze kurya mama abavandimwe banjye nyine narazirekaga zikarya uko zishoboye kitarama habereye amahano habereye amateka ubwoba kitarama hari abantu babi nta mpuhwe bagiraga nibwo inkotanyi zagendaga muri karitsiye zireba niba hari abantu bakiriho ubwo nageze umugisha nanjye zirahagera hari abasirikare batatu uwo munsi wa gatatu ntekereza ko n'umuryango papa avukamo barabimenye kuko abasahuraga n'ubundi bahungaga babashaga guhura mu buryo bworoshye ndatekereza barabimenye kuko uwo data wacu ahahura n'inkotanyi yaraje nawe aje kwisahurira kuko bumvaga ko ku munsi wa gatatu ko bagiye bavuga ko hari umwana utapfuye ariko nawe habura gato yangapfe bararindiriye ngo bazaze basanga nanjye amaraso yanshize mu napfuye umunsi wa gatatu nka saa munani nibwo data wacu yaje ubwa mbere nari mubonye yarateye ubwoba nawe yari yambaye nabi yambaye ibyenda bisa nabi nk'iby'aba bagabo baje kwica iwacu none akarusho we yari afite hari abantu bagira amenyo azi inyuma ku buryo kubumba umunwa atanawutwikira noneho yanasaga nabi ntiyajyaga na ya burusa hari umuntu yagira nk'ubu byibuze ukanaka na burusa ukabona nta kintu twakuwe yari ateye ubwoba wabonaga ari nk'igikoko nkimubona ndamubwira ngo mbabarire ntunyice ko nawe nabonaga asa nk'umwe muri ba bandi bari bari iwacu baje kutwica arangije amwe ngo ntabwo nkwice ndi so wanyu ngo narinje ngo nyereke ahantu so yabikaga amafaranga icyo nicyo kintu cya mbere yambwiye ntabwo yigeze agira umubabaro w'uko asanze meze hari ikintu kintu yigeze andamiza byuze ngo avuga ati ndebe ko ari n'amazi muhe nari maze kumwereka nyine ahantu papa yajyaga abika hari abantu bahuye n'ibikomere bya jenoside na bugingo n'ubu bakaba ari uko bakimeze nta namba banasigaranye bakabura n'umwana byibuze unabitirirwa nababwira ngo ni ukuri nimukomere si yakubabaza ariko Imana iragukunda iyangiriye ibambe ifite ahandi izakwishyurira reka nongere ngusuhuze ndetse kandi nkomeze nkwifurize kugira ibihe byiza wowe udukurikira hano kuri Bahoka TV amahoro y'Imana akomeze abane nawe ndetse kandi Imana ikomeze ikwishimire kuri kamera za Bahoka turi kumwe n'umutumirwa ndibaza ko turi ubwa mbere mumubonye hari abamubonye ari ubwa mbere hari abasanzwe bamuzi twe twagiranye ikiganiro duha ubuhamya bw'uko mbere y'uko avuka ko byagenze amateka yahawe ndetse kandi amateka akomeye ari imisomo twagiye tubihuza n'ubuzima dusanga hari ibintu Imana agiye ikora byinshi hari ibintu Imana igenda igeza ku muntu nuko atabigizemo uruhare ari ubuntu bw'Imana uyu munsi wa none rero tugiye kongera tuganire hari amubonye ari ubwa mbere ntekereza ko ugiye kwishimira kumva umuntu ugiye kuganira uwo ari we aho hasi muri komanteri twapininze ikiganiro cya mbere niba utaragikurikiranye mbibutsa ko ubuhamya ari kugenda dusangiza ari ubuhamya bubari mu ma episode ubu tugeze kuri episode ya kabiri kandi mpamya nashidikanya ko ari byo mugenda mwunguka njyewe mutabona kuri kuri kamera mutari kubona kuri Bahoka TV amashusho cyangwa se amaso ku yandi amazina ni Irene Ruhogo umuntu tugiye kuganira rero karibu atangira tuganiriza atubwire amazina adukomereze ku buhamya ariko mbere y'uko akomeza ndaza kumusaba ko twasenga noneho maze tuganire murakoze nk'ibisanzwe nitwa Mukantwari Vestine umunyarwandakazi ndi umudamu byayi gatanu
Yego. Ariko hari abana bane, abahungu batatu n'umukobwa umwe. Yego. Nkaba ndi umukristo mu itorero rya DPR Muhima. Nkaba ntuye mu karere ka Gasabo. Gisozi. Yego. Nkaba nongeye kugira umugisha kandi wo kongera kugaragara. Kunkuru mbuga nkoranyambaga mvuga kugira neza kw'Imana. Amen. Kandi nongeye no gushimira Imana ko yatwongeye uyu munsi. Kandi namwe mbabwira ngo nishimiye kongera kubabona. Amen, amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Hari abantu bagukurikiye kano kanya bari mu bihugu bitandukanye, hari abishimiye ubuhamya bwawe bwa mbere, hari ariko bari bagifite amatsiko utazagaruka gihe ki ukabuje. Niki wabwira umuntu ugukurikiye muri kano kanya wumvishije ubuzima waciyemo mbere yuko uvuka ndetse n'ibyabaye ushobora kuba yaravuze ati mbonye ko Imana iriho, mbonye ko Imana irinda, mbonye ko Imana ishobora kubyara cyangwa se kuzana cyangwa se kurema cyangwa se hari mu Kinyarwanda cyiza nabisobanura ishobora gucisha donc kunyuza muri ya mateka mabi imbuto izaba nziza. Yego. Icyo nabanza kubabwira cyambere nuko mbakunda nubwo ntari nababona bose ariko kubatekerezaho byo byonyine nkumva ko ngomba kubasangiza ubuzima bwanjye bwahahise nuko mbakunda. Amen. Kandi numva bamba ku mutima kandi numva harimo benshi duhuje ubuzima nubwo wenda babyirengagije kugira ngo bagire ibyo bimwe baramira ariko mbabwira ngo kubyihezamo niko kwitera indwara. Yego, yego, yego. Ikindi nkababwira ngo nubwo bishoboka ko twavukiye mu miryango itari myiza cyangwa se idafite ibigwi bizima ariko tubabwira ngo nta kure cyane Imana idakura umuntu. Yego. Nta nakure cyane Imana itamugeza. Amen. Ikindi nkababwira ngo uko byasa kose wowe ube wowe. Yego. Wowe ba wowe kugira ngo ubashe guhindura amateka mabi yahahise hawe byibuze nk'umuryango kubamaze kugira imiryango mwubake isi yanyu. Mwubake isi yanyu isirimwe amahoro. Isirimo urukundo, isirimo umunezero, isi yuzuye imbabazi. Yego, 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 yego. Amahirwe tutagize mu miryango yatambutse, reka twebwe tuyireme ku bana turi kubyara cyangwa se ku barimo baraza batugana. Yego. Imana nibahe umugisha. Ikindi nkababwira ngo nubwo byagenze kuriya kose nkavuka mu buzima bumeze kuriya, nkavuka kuri mama meze kuriya, nkavuka kuri papa nawe nkishidikanyaho ariko aka kanya njyewe nitwa mama abana banjye bafite papa. Yego. Nabwo ngo birashoka ko aba nawe uri hari nta papa uzi nta no wigeze nta mbese utarigeze umenya story ya papa cyangwa ya mama ariko aka kanya byibuze witwa mama. Ibyo bitume wivura igikomere. Amen. Ikindi ushobora kuba wariswe ya mazina nk'abatwitaga abo ngo basiga barabihaye akazi na keza basiga twitwa abana b'urukundo. Ngo basiga babaye abana b'urukundo. Ubu ni abana b'urukundo. Ubundi mbere baratweraga turi ikinyenda. Nubu hari umuntu ugera akagukomeretsa agahita ari kuhirikiramo. Ariko ibyo byose niwibuka ko abana wabyeyi bo bafite papa. Imana yakuvuye igikomere. Icyo Imana bikore gutyo kugira ngo nayo ikuvure icyo gikomere. Nubwo utazi neza aho uvuka cyangwa se ukabora nahamenye nta n'ikintu kizima wenda wanabakuyeho. Ariko wibuka ko inda yawe batigeze bayikuramo. Waravutse. Nubwo wowe mu buzima bustragorinze bubabaje. Nubwo waryamye habo karya bibi ariko warabiriye. Aka kanya uri ku bushobozi bwo kwiha icyo ushaka. Yego. Uzirikana imbaraga zahabaye kiriya gihe. Nawe uhita ureba abandi basa nk'uko wari umeze kiriya gihe. Ubibuke uraba wivuye igikomere kandi unandikishije ku Mana. Imana ibahe umugisha. Imana imuhe umugisha ku bw'amagambo atangije meza y'ihumure ndetse no gukomeza. Bakurikiranye igice cya mbere, tugiye gukomeza rero igice cya kabiri.
ariko mbere ko tugikomeza reka dusenge kugira ngo abadukurikiye nabo tubasengere haze kubaha imbaraga z'Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimye, tugushimiye kubw' umwanya mwiza wongeye kuduha kugira ngo twumve mwami imirimo n'ibitangaza wakoze kubwo ubuzima bwa Festina. Tugushimiye aho wamucishije naho ugejeje, tugushimiye ndetse nuko waduhaye umwanya kugira ngo mwami tubashe kuganira. Izina rya rihabwe icyubahiro, reka n'abari we n'abari njye n'abadukurikiye mwami Imana basange ibyo ajya kuvuga mwami haboneka imbaraga zawe ndetse no guhemburwa ku imitima ya benshi. Reka mu buzima bwacu bukomeze kuba mwami mu biganza byawe. Senge abadukurikiye bari mu bihugu bitandukanye, aba hafi, aba kure, mwami nawe umuntu ugira inyota kuva ngo reka nsengere abantu bakora uyu murimo ivuga butumwa ubashe gukomeza gutambuka, ubaho umugisha, ubagirire neza. Imbabazi zawe n'urukundo bikomeze babeho, kandi nawe ugira inyota yo gusharinga ibiganiro byacu akabisangiza abandi. Turamusengeye umuhe umugisha, umwagure, umushyigikire, abarwayi bakize, abihebye bahumurize, abashonje bagaburire. Mwami Imana ntabwo twibagirwe n'impfubyi n'abapfakazi, reka ubagirire neza bose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Festi duherukana utubwira rero sigarana n'amatsiko y'ukuntu umaze gukura ugeze ku myaka 10 kwatangiye kugenda urota zanzozi, ukuntu rero waje ngo kuba ikibazo biza kurangira wisanze mu buzima bw'umuhanda kubera ko hari imwe mu mitungo umubyeyi wawe yarasigara muri famiye umubyeyi wawe yari bafite. Situze ukuntu byagenze, twasize hano ngaho bigeze ati nuko nza kwisanga ndi muri ubwo buzima. Byagenze gute nyuma ha byakomeje gute? Ubona no tugiye kuri cya gice cy'ubuzima uzi. Cya gice cy'ubuzima bwanjye. Aha noneho niwe tugiye kumva neza. Ego Imana iguhe umugisha. Kandi ndumva nishimye. Amen. No kuba byibuze aka kanya mfite ahantu uburyo bwo kuvuga. Urabivuze nibuka ko kimwe mu bintu imwe mu ndwara iri kwica abantu usoza nabivuzeho mu gice cya mbere nuko abantu babura ahantu bavugira ibintu bibarimo. Noneho rero ugasanga ubivuga nese mbyumva cyane, umuntu abura ameze nka puberi. Puberi yo kwishyiramo imyanda igera ikanuka ikabora ikabora ikabora, uyitindije ahantu nayo igera aho ngaho ikangirika. Bivuga ngo ibyo duhura nabyo twumva tureba tubwirwa natwe ubwacu tuvuga, hari igihe twinjiza umwanda natwe ubwacu turi gutanga undi mwanda, tukabwiririza muri bya bikomere, tukafasha muri bya bikomere, tugasuhuza abantu muri bya bikomere. Ariko iyo umuntu ageze ahantu abasha kurekura bya bintu, usanga umutima we ugenda ugira amahoro. Ubundi wenda nkunganiyeho urabona hari ukuntu abantu muri iyi minsi barimo gupfa impfu zidasobanutse, ugasanga umuntu ngo apfuye ngo ariko ngo yishwe n'indwara itazwi, urupfu rutunguranye. Yego yego, birahari kandi cyane. Uko ngo kuvuga ngo puberi ngiragenda ikuzura ikuzura ibishingwe byabanjemo hasi bikabora bigahereza ubuzizi byo hejuru bikabora kugeza na puberi ishwanyutse. Ni ukuvuga ngo nibyo nababwiye ngo hari ukuntu twabayeho mu buzima bwacu, umwana agakura njyewe nderekana ibande mu bana bagiye barererwa ahantu hatari iwabo nyirizina. Yego. Uburyo abana bacu twebwe twabyaye nk'ubu ku rugero rw'abana banjye ukuntu wenda njye mbarera bishobora batamfite batamfite bishobora kuzabagora yego kuba mu wundi muryango cyangwa se bikanaborohera. Mbese wenda njye uburyo mbareramo napfa ukabona nibwo babayeho neza. Uko kano kumve neza. Yego yego. Impamvu ya mbere kubana n'umwana umutoromatiza. Yego. Umukubita icyakoze cyose ukamubangamira, ntaryamira igihe, ntarira igihe, nta mwenda, nta shuri. Mbese ugasanga ni wa mwana udafite icyerekezo kandi bakamuha icyerekezo ari bo bamuzonga. Yego yego. Uyu mwana uzi ko iyo upfuye iyo upfuye uri umubyeyi we ahanini aba yumva kuri wari umutwara atuye. Yego. Aba yumva aruhutse akavuga atahwe. Wibuke ko hari abantu rega hano kuri ino si nubwo babyara cyangwa babyarwa bariho batarisobanukirwa, rimwe bakabera umutwara abandi. Yego. Ubuhamya ngiye gutanga igice cyayo cya kabiri. Yego. Naravuze ngo harimo
umutwe w'amagambo wabwo naravuze nabwise na wise ngo ibikomere wahuye nabyo yego mu buzima bwawe mm. ntibikubera intandaro yo gukomeretsa abandi ahubwo ibikomere byawe bikubera umuti wo komora ibikomere by'abandi kukuza uko ibikomere bibabaza donc uko wowe wababaye ntumve yuko umujinya wawe cyangwa umubabaro wagomba kuwitura abandi yego kugyango umbese kugyango ibikurimo ubikuvemo kare kugomba nko kunyihoreraho mbese ugafata ukambona mu ishusho y'uwakubabaje ukanyihoreraho oya cibyo mbese ibikomere byawe wahuye nabyo bye kukubera intandaro yo gukomeretsa abandi ahubwo bikubera umuti wo komora ibikomere by'abandi kukuzika ibikomere bibabaza yego mu magambo make icyo wumva batagukorera cyakubabaza nawe no kwifuza kugikorera abandi uko nokuri yego ikibazo gihari nuko bitewe n'ibyano bakuriyemo bashaka kugira ngo ari byo ahubwo bereka abandi ari nabyo babita niyo mpamvu nange natangiye mvuga ngo birakwiye ko isi yacu tuyigira nziza tukirengagiza isi ya mbere kuko yarangiritse yaranarangiye kuko natangiye mbabwira ngo hari abantu bavutse mu buryo bazi hari n'abatazi n'uburyo bageze mwiza ari ukwiyumvira ngo kera habayeho nanisa aho uwo muntu akaba asaje nta gisekuru cye na kimwe nazi yego yumva ngo mama we yitwaga Matilda akumva ngo se yitwaga Matias ibyo byonyine nta yandi makuru aherukaho utamubaza ngo se uwo kwa se nyina wo kwa nyina nkuko nanjye akakanya byamviriyemo ingaruka kutamenya ivuko rya mama uburyo yashatsemo byanyambuye amahirwe kutamenya ahantu avuka mu myaka 29 ishize ngize imyaka 39 ntago nzi ngo kwa sogokuru byara mama bise sinzi kwa sogokuru na nyogokuru ntago nzi ngo yavaga indi imwe nandi abona ari nzi bose bararangiye igice cya kabiri cy'ubuhamya hagiye harimo ibintu byinshi byagiye bimbabaza byinshi byagiye bimbabaza ariko ndusha no kubwira abadukurikiye buri utanga ubuhamya uvuga ibintu byose uko byari bimeze kiriya gihe yego ukabivuga nk'ibiri kuba yego hari ukuntu ushaka gutanga ubuhamya ukatumva se ubuhamya ari gutanga ari kuregana kandi bikunze kuba ku bantu benshi ubuhamya ari gutanga ari kuregana biba byiza iyo uvuze ikintu cyose uko ahubwo wowe byabayeho yego aka kanya noneho umeze gute yego yego mujye mukurikirana finali y'ikibazo yego byatangiye ari bibi kandi ibyo bibi ninge byabayeho ariko se byibuze ari naho natangiye ubushize nkubwira ku gice cya mbere mbabwira ngo ibyakubayeho yego ibyakubayeho ni isomo munyemere manze mukupa ko kana kupa muraza kubisiba niho natangiye mbabwira ku gice cya mbere mvuga ngo ahahise hawe sibyo yego ubundi nibwo buzima ni wowe waciye ni wowe waciye ubundi nuko bango ariko se hubaka ejo hazaza hawe nuko uvuga ngo ubundi hari jambo nyakuwa akunda kuvuga akavuga ngo utazi yava hano ubwo amenye yajya nuko ngo amateka yawe wowe menya ngo agomba kukuvira misomo kugira ngo nabagukomokaho wowe ukosora amakosa yabayeho niko kugira isi yacu nziza ikindi ni nako kubuma abakristo niba nge narahemukiwe cyangwa se isi yaranyangije kandi sinagikwangisha ikoresha abantu kandi ba bantu nabo sibo bakorerwamo n'umubi kandi satani nawe ukorera muri ba bantu imana iba yagutanze kugira ngo ibyo bintu bikubeho
kugira ngo umugambi w'Imana igufiteho. Rya jambo rivuga ngo yafashe ibinyantege nke. Ibigira ibinyembaraga mu maso abigiraga abanyembaraga. Ni na mpamvu ndimo ndababwira ngo mumbabarire nitujya tuvuga ubuhamya mujye mukurikirana finali. Yego yego. Finali. Kubera ko hari ukuntu ushaka kumpamagara kuri telefone ukambwira kandi nge nari nkifite byinshi byo kubwira abantu ukatumana. Cora gutakaza umurongo cyangwa se ukumva umuntu aje akakubwira ngo ngo tutara vérité n'est pas bon à dire. Kuri kose suko kuvuga. Ntamaza pourquoi? Si Dieu est avec moi qui sera contre moi? Imana iri mu ruhande rwacu nta mubisha. Ninde wandwanya? Ntawe. Kuko ngivye ndi kuvuga nibyanje ni nge nge. Kuko nari nzi kuri bilingue. Kuki France uvuga icyongereza? Use. Imana iri mu ruhande rwawe. Ndutse ariko ibyo ari byo byose nta ntago ndinjije cyane nubwo ntanize cyane ariko isi yaranyije kuva mu byaha niko kujijuka sibyo ariko nta nubwo wanyobya ngo nukwenda ntumva byinshi nuko buriya ukuri wahishe iyo ujya kukuvuga niko kwari gutabara benshi yego yego ayi isi yacu igeze iyo abantu bafite ukuri muri bo iyo bakuvuga nkuko kuri ntabwo tuba tumeze gutya si umuntu tutababaje Imana ikeneye ngo tugire ukuri kandi ngo mugume uko mwari muri kera mugihamagarwa nge mba numva nshaka kuvuga nge wa nyawe nge ndinde none se wundi nuza kuntuka cyangwa ukavuga ati uri ikicucu birantwara iki ntabwo ari wa mbere urabubimbwiye kandi ikindi ibyo aribyo byose byungayiye hari benshi nge ntabaye wenda byakujennye kuko nakoze ku gikomere cyawe ariko wagakwiriye kunsupportinga kuko nanjye ngize imbaraga zo kubivuga byuze ngenda na kurusi ubwo se wabitse bingana gute kandi byagakombye kugirira neza societe hakagira amakosa akosorwa Imana ibaho umugisha igice cya kabiri cy'ubuhamya bwanjye no guhera hariya mfite imyaka 5, 6, 7, 9 urugendo nagiranye n'ababyeyi banjye kuva ku myaka 5 kugeza ku myaka 10 ubwo no kuvuga ngo aho nari nzu ubwenge nabanye n'ababyeyi banjye ni kuva ku myaka 5 kugeza ku myaka 10 kuva ku myaka 5 kugeza ku myaka 10 nabwiye ko ariho nabanjije kujya ngira inzozi nk'uko umwana ashaka kukubwira ati timati uziko nabyutse narose ati nagiye gukina agapira ati nkiruka nkajya kwihagarika kugira ati none nsanze najyaye kuri cyangwa kumva umwana ati narose ntoragura amafaranga yego izo ni inzozi ariko ziba zizaba impamo iyo atari zimiruho yego njyewe rero narotaga nkarota utuntu dutandukanye ariko rimwe na rimwe hakazamo inzozi z'umuryango wanjye ariho nababwiye ubushize ko hari igihe narotaga yagiye ku kazi papa agatana gatoki kimineke wakisobanura kuko naga inzozi nari nzi kuzisobanura akisobanura ko ubwo urugendo ari amahoro najya guhaha ari buronke ishuri ya kabiri nkarota mbona taha nkabona yaciye yasimbutse urupangu mu kwinjira mu rugo kandi ajya kugenda yaciye hehe yaciye ku marembo mu nzira nziza nzima ugakahita amenya yuko inzira ze zizaba amagasa bazamo yari yaragiye waravutse ajya gusenyera bya bigirwamana bitera umugongo ahubwo yigeze asenyera nubwo nabwo urumva ahubwo iyo kakubitaga kabiri asubiraga kuri wa mundi ati nyamuneka ndebera bapfuye ari abapagani ntabwo bari bakeshejwe n'ubundi izo mana bari bakizigenderamo nubwo yari asuzwe imana z'iwabo ariko hari n'imigenzo yageraga nawe akakoriye nawe yakoraga ibye nabo bakoze ibyabo nk'uko bajyaga kuraguza ku giti cyabo ndetse n'ibyo bahaye bakabikoresha nk'abantu nyine bagize gute bishakiraga insinzi y'ubuzima ntago bari bazi yuko igihe kizagera ibyo baruhiye byose bakabita nawe ndi kukubwira ngo ukore kandi ukorane umwete ushyiremo imbaraga ukore kandi nkwifurije ko byakwemera Amen. Ariko kandi usenge. Usenge kandi wibuka yuko igihe kizagera iyisuka yivaho
kandi wayijemo ntacyo yizanyemo uzane ivamo ntakintu yikuyemo ibyo byose nubyibuka uje woroha ubane n'abantu bose amahoro amen kandi ugira ukuri nkuko kuri mu mutima nukuvuga ngo isi cyane nyukuri yego abantu b'iyi minsi barimo kuvuga imana ariko hari utuntu babikiye batwikiriye ndifuza ko imana ishobora byose yanyuzuza umwuka wera w'imbaraga ikandinda umwuka w'ubwoba kugira ngo mbivuge neza nk'uko urugendo nagendanye n'imana muri ubu butayo hari ibyo nagiye mbwirirwamo n'imana kandi akakanya namwe mukamubibona ko mpari amen iki ni ikimenyetso cy'uko imana ihari njye ubwanjye ndi ikimenyetso cy'uko imana igira neza amen Hari abanzi kwivuka aho mvuka imuhanga mu Ruvumera hari abanzi mu Rugaramo muri korali naririmbiyemo naririmbyemo hari abanzi igifumba muri karitsiye nakuriyemo hari abanzi igitarama ndimbobo hari nabanzi ndimbo bi ndi umukozi wo mu rugo Kigali hari abanzi nkora ubukwe bwararwanejwe ariko Imana ikakigikira kubera umugambi wayo aba nambaye impeta amen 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 mm. Ni nzira z'Imana nje kukubwira ngo mu nzira z'amagasa waciyemo mu nzira z'ibizigu waciyemo mu nzira z'amarira agahinda kuzuye umutima kakubayeho na bugingo n'ubukibabaye umenye ngo ni Imana yatawe mu kantwari ntago ariho uzanarirwa gutabara uko nukuri uko nukuri ngeze mu myaka 9 nibwo twagiye gusenga mu kiriziya na papa nibwo bwa mbere nari mubonye agiye gusenga Tugeze kwa padiri mu Ruhina hari habaye isakaramentu rya batisimu nibwo bwa mbere nari ngeze mu nzu nini cyane itandukanye n'iyiwacu nyizengurukije amaso mbona hari ibishushanyo bigiye biri ku gikuta ishusho rya Bikira Mariya amashusho ya Yezu misaraba kandi mbona nsanga ni hantu hari abantu benshi bambaye neza ni ubwa mbere nari ngiye mu bantu benshi tumaze kwicara hamubaza papa bari abagabo bari kubikuta ko ndeba basa bariya ni bande arambwira turiya ni Yezu ati ni Yezu wa wundi njya numva muri radiyo baririmba ati yego aba bantu bose ubu niwe baje gusenga Yego. Bati yego. Ndari namwanze buriya ari kumva ati hari ukuntu babigenza nari umwana ubaza cyane. Hari ukuntu babigenza akabumva. Ubwo nanjye numva mfite ishyaka ryo kubwira uwo Yezu nanjye akanyumva. Yego, yego, yego. Tu barase turaririmba, bararirimba hari indirimbo zo mu Katolike nibuka baririmbye icyo gihe. Zigeze kuri ebyiri cyangwa eshatu. Nakunze cyane ari naho numva nahise nkundira kuririmba bikanamfata no kuvuza ingoma numva ari bwo impano yangiye kuririmba ari bwo yaziye indirimbo numvishije icyo gihe ndi mu kiriziya n'indirimbo ivuga ngo kuzwa iteka Yezu mwiza kuzwa n'abakristo bose Bakurate bose, bagushime bose, babimbata zawe mwiza. Suko bayiririmba? Indi ndirimbo ni vuga ngo Ganza ganza mwami w'isi n'ijuru kuzwa iteka wowe mwamugana amahanga yose nakwamamaze rekumva ko n'ingoma zaho ukuntu azivuga bitsamo ukuntu numva n'amajwi meza cyane icyo gihe icyari cyateye papa kujya kwa padiri n'iki kwari ukuntembereza nko kwereka mama urukundo yankundaga nyine wibuka ko nakuze nubundi hagati ari mama ari hagati ya y'umugabo we na rujigo wa wundi nababwiye mbere we yarafite confusion yahoranaga dute yuko nshobora kuba mbese atazi se w'umwana nezo arindi ariko papa wo kuko yari yaramaze kunyurwa n'amaboko ya mama amwereka ko agomba kunkunda naba nduwe cyangwa ntaruwe yego kandi mwibuke ko nyuma yabo yanjye na musaza wanjye nyuma yanjye havutse abandi bana
twara abana batanu. Yego. Ubwo rero ni njyewe yatoneshaga twari inshuti urumva ni njye namuhaga inzozi ni njye wamutsimbiraga iyo militari zazaga kumufata. Ni njye namuryaga kara. Hari ukuntu abantu bakomanga bisanzwe kwa kundi ukomanga noneho twebwe rero kuriya umuntu akomanga ari nka sinyari. Urabizi ko hari ukomanga ukumva ni du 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 sibyo undi ukumva ati ugako ti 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 iyo yabaga ari sinyare yuko kabaye yaryamaga iteka yambaye amasogisi yambaye ikabutura n'isengeri akagira n'ingofero bita bonjour pare irangofero nziza y'urukingo izikunda yego yego agasimbuka igipango nyine agacika akabara abayobye akabara abayobye. Ubwo buzima twabubanyemo yankundaga cyane ko kuva nagera mu muryango ntago yari agafatwa ni njyewe nasaga nkaho nabaga hafi y'idirishya ncungu uje mbona ntazi mu rugo rwacu hata njya kumurya kara. Ni njye wakurikiranaga amakuru n'abaje kudusura mu rugo ibyo bavugaga byose nkamuha amakuru kugira ngo amenye niba abo bantu ari bazima kuri we. Yego. Numvaga mfite ubwenge buhagije. Mbese namenyaga umuntu nyanga n'umuntu nkunda. Namenyaga umuntu ankoreye akantu keza n'umuntu wanyimye nkana. Tuvuye rero mu kiriziya hari amasengesho basenze mu icyo gihe bavuze ishapure. Ishapure numva ni ndende. Ndakuramutsa Mariya uhujine muharana n'Imana wahebuje abagore so umugisha neza umwana byasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusatanya byakuru njye tuzapfira amina ukumva babisubiyemo. Numva ndabirambiwe. Mwagiye mu kiriziya turi mu kiriziya kandi njyewe ndimo kumva nshaka ko tunataha akajya kungurira nk'uko yanguriraga bavuye kuri ndakuramutsa Mariya ajya kuri dawe uri mu ijuru nza no gufatwa n'ibitotsi ndasinzira ariko aho nkangukiye nkangukira ku isengesho rivuga ngo Yesu wacu Yesu wacu tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose amina. Uwo ni wo munsi wa mbere ninjiye mu nzu y'Imana. Iryo sengesho niba ari ryibukiro niba ari ry'ububabare ntago nigeze menya ibyari byo ariko iryo ni ryo sengesho nafashemo n'izo ndirimbo uko naziririmbye. Hajya igihe cyo guhazwa babanza kwigisha ijambo ry'Imana. Ikambabwiza ukora aka kantu ni nkavugaho abaneza amatwi mu nyumve. Abemera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe n'ukuri bazaba amahoro no ku munsi wo gupfa Kristo azabazura kuko bamwemeye. Rya sengesho basenze nafashe njye natahanye ijambo ntahana isengesho n'indirimbo ariko hari n'umuntu ajya mu rusengero ari n'umuririmbyi muri korari ukamubaza ngo mwaririmbye iyi ndirimbo akayishakisha kumva indirimbo zose ziziye rimwe akananirwa kurobanuramo yaririmbwe uwo munsi. Ni ukuvuga ngo bigishije ijambo ry'Imana riri mu mategeko icumi y'Imana ntukice ntugasambane ntukabeshye ibintu byose uraryumva. Numva ibyo bintu byose barimo kuvuga kwica kubeshya numva ariko icya kimfata no kubeshya. Muri iki gihe waratangiye kujya ubeshya? Inarabeshyaga kuko nabeshyeraga mama. Nabeshyaga mama. Ubwo nkaba nabonye ahantu yatsimbye. Papa yaza nkamutsimburira. Mama yambaza ati nta bintu byanjye wabonye. Ati reka reka. Kusese nabaga mbeshye. Cyane. Ikindi baza kumufata gendarmerie zaza kumufata. Nkabeshya nkabwira nti ntaheruka kandi ahavuye ari njye murabuye. Noneho mpava mfashe umwanzuro w'uko ntazongera kubeshya. Tugeze mu rugo n'ubundi papa akomeza ka kazi kiwe kandi na rya sengesho yagiye gusenga n'ukarisitiya yayiriye. Ariko bamaze kwigisha rya jambo ry'Imana padira asobanura kuri iryo jambo. Arangije avuga ngo uriye umubiri wa Kristo.
ntagazacirwa hiteka. Mhm. Ego. Ngazatsinda urupfu rwa kabiri. Ego. Arangije aravuga ngo kandi umuntu uriye umubiri wa Kristo. Mhm. Umubiri wa Kristo ukize indwara. Bese uriye uririye ku meza y'umwami akanywa no ku maraso y'umwami. Yego. Ngo indwara zose uyu muntu ntafatwa nibibonetse byose. Numva yuko ahubwo bya bintu papa yakundaga gukora ntago biri kurya ahubwo karestiya niyi ifite umumaro ukomeye. Nago nari nakigira ukaristiya ngewe. Mhm. Kano ne nkavuga abaneza batwe mwihangane niyo myumvire nari mfite icyo gihe. Nje numvaga ngomba gukoresha ikintu nchoye kose nkarya ukaristiya nkarya umubiri wa Kristo. Yego. Nabonye papa agenda bararimuha kandi yari umupagane narabonaga ibintu akora. Ndavugane nange ndarirya. Ngenda nkurikiye papa ngeze kuri padiri. Arebo kuri ibiganza nabishyizeho arari inyima. Amaze kuri inyima ndaceremba njya ku wundi murongo nginyuma. None ngenda nkurikirana hari abatega basamye bakabashyirira mu kanwa. Abandi bateze ibiganza nkopera uko ibiganza bigerekeranya. Mbona nakaboko k'indyo utereka munsi ya kimoso. Bagashyira hejuru ku kimoso wowe ugatoresha indyo ugatamira. Ngeze imbere ya padiri mbona ukora mugera imbere bakubama nange ndubama. Mbona teretse nageze nya mbona nawe ateretseho ngakuraho ndatamira. Ndavuga nti umubiri wa Kristo tayari mwibitsemo nta rupfu rwa kabiri nta ndwara nta mashitani numva ndakingiwe mbyizera ntyo. Niba narayibye rwose Imana imbabarire ariko nge numvishije umumaro w'umubiri wa Kristo numva nta gugomba kuncika. Yego. Twaratashye. Ubwo byari bisatire mu myaka 10 hafi ya 94. Hafi na 94. Twaragiye dukomeza muri bwa buzima, papa akomeza muri bwa buzima. Ano hatangira kujya haza ziranama hagatanya hari indirimbo zajyaga ziririmbwa. Ndega. Mbere ya genocide ho gato. Emerenide turashaka rukoko izo ndirimbo ntabwo nzizi ni wowe uzizi babaga bambaye utuntu mbese amashyaka. Indirimbo z'amashyaka. Indirimbo z'amashyaka. Nkajya ndeba ukuntu wambaye utugofero story yose ndayikurikirana nakubwiye ko nari umunyamakuru w'umuryango. Hageraho igihe cy'utunama. Urumva mama nubwo yakoraga ka kazi kose yahoraga ari jene. Ntago yabaga yisanzuye kuko buri muntu wese yabaga amufataho ijambo. Bamunena. Mbese bamuningura. Ari na wa mubyeyi wanze kunaga nyine utabyibuha. Bakajya bamucyurira mu buryo busesereza. Hari igihe kigeze cyagera akazi na karakare kaza mu rugo. Papa aramubwira ati noneho gwino mu rugo n'akazi kihorere. Gwino mu rugo. Ubwo icyo gihe byari bitangiye gufata iyindi sura. Ariho bari batangiye kujya bafata abana b'abanyeshuri mu mashuri. Bakajya babaza ngo uruwo kwande bakabatuma amarangamuntu y'ababyeyi babo. Musaza wanjye yigaga mu wa gatandatu primaire. Nigaga mu wa kabiri primaire. Aho rero niho nari ntangiye kubona ubuzima butandukanye n'ubwo nakuriyemo. Nubwo iwacu habaga rwaserera n'ibyo bintu byose nkajya numva ukuntu papa avuga nabi iwabo na nyina yaza rimwe na rimwe aje kumusaba amafaranga y'iminsi mikuru akaba yanamushushubikanya. Nta muvandimwe wa papa nigeze mbona iwacu usibye kabi wa mama bajyaga baza kumusura. Papa ntabwo yajyaga yemera ko hari umuntu mu muryango w'umusura kubera bwa burozi. Yabaga ziko baje kumukoza. Baje kutwica, kumwicira abana. Yego. Nuko. Igihe kiza kugera, papa tubuza gusubira ku ishuri.
azajya avuga ati nzajya mbigishiriza ahangaha ije icyo giye kirarenga ntangira kumwe hagendaga haba utunama mu makaritsiye mu makaritsiye ukabona mu baturanyi bacu ukabona hari nk'ingo ukabona nk'abantu nk'icumi bakoze akantu kitsinda nje nkagira amatsiko yo kumenya ikintu inama cyangwa utuntu turi kuvugirwa maho mu myaka yanjye ishyira icumi ni nk'icumi ubundi icumi yari yuzuye wenda haburamo nk'amatariki kugira ngo bimwe twita anniversaire wenda bibi ariko nari ngeze mu myaka icumi yego kandi muri iyo myaka icumi numvaga mfite ubwenge noneho buri resultre numvaga naragutse ntanjye kumukobwa mama ashobora no gusiga akavuga ati nsanga ibi wabikoze kandi agasanga nabitunganyije umwana w'imyaka icumi aba ari umukobwa uzi ubwenge wasigira urugo rwose ntiruhungabane nka kuko urumva uko papa yaparashitaga igipangu nanjye narabimenye nari nzi kurira nanjye nari mfite nanjye agataye gatoya kurira byari ibintu so wenda kubera ko nge ntabashaga gukubita triple ngo hitu gw'inyuma nafataga nk'iforomo kano kino babumbira mitafari ego urutiba cyangwa si forum nkaba naruhagarika nkitiza uburebure Ukije papa yarazi gukora amafrike y'inyama yari mubi cyane kandi kuguca mu murabyo numpusha yine n'iryo zina ntago ari kumufata kandi yirukankaga yakoraga marato nubwo ari kumukurikize ntago cyari kumufata nkajya ntaruka igipangu nanjye nkajya nkajya muri twadukaritse muri babaturanye kureba za nama utwo tunama barimo barakoreramo noneho igihe kimwe nza kujya ahantu haruguru y'iwacu neza kuko uhagaze nko mu idirishya ry'inzu y'iwacu wabonaga hanze ukareba imbere umuhanda wazamuka ujya ku muhanda munini ukabona bamwe bice nk'hariya ukabona abandi bepositse nka hariya njya gusimbuka igipangu urumva twabaga mu buzima bukingiranye nta mwana baga wemerewe kujya ku irembo kubera iki gutinya ko hari uwatugirira nabi mu bo mu muryango nza gusimbuka buriya umwana mukazajya mupfobya abana bari abana babaza ubwenge kabona nk'umwana murimo kuganira akaza yiteresha akantu kakatsi yiririmbisha utuntu aba ari gukurikirana amakuru ari kubera aho ngaho nubwo atabikubwa kujya kumva ukumva ari kumwe n'abandi ari kuvuga ibyabereye aho byose kandi memoire y'umwana irafata igakomeza ntabwo bipfa kumwibagira yego ngenda ntera ikibuto cya avoka ngezemo hagati ngiye kubona numva umugabo umwe aravuze ngo ni wabo wuriya mwana ngo mubashyire ku rutonde amakuru nari nkeneye nari nyabonye nasubiye mu rugo ntegereza igihe papa tahira aje ndamubwira ni papa hari haruguru hari agatsiko k'abantu benshi hari harimo inama ati nagiyeyo barangije umwe aravuga ngo iwabo wuriya mwana nabo mubashyire ku rutonde yankubise urushyi arambwira ngo waciye hehe ujyayo ndamubwira nti naciye hahandi ujya uca ugiye ninde waguhaye uburenganzira bwo kujyayo ndamubwira nti nanagiye kugushakira amakuru noneho kuko urumva we yabaga hanze mu buzima bwo hanze ibyakorerwaga hanze byose yari abizi yabaga yabimenye kandi abizi wibuke ko abapfumu bamuraguriye bwa mbere wibuke ko kwa nyirarume naho bamuraguriye kandi mu buzima busanzwe araraguza arabizi neza ko byanga byakunda atazabaho igihe kirekire bitewe na mama yashatse igihe kiragera mbona ko na papa nawe yatangiye kugira ubwoba haciyemo nk'icyumweru kimwe izo nama zigenda zikora na za ndirimbo ziririmbwa agiye kubona mbona famiye y'iwabo wa mama harimo mama wacu umwana wa mama wacu musaza we
baje mu rugo ubu mama wacu na musaza we n'umwana we bari batatu baje mu rugo noneho baje barira babonye mukuru wabo ari we mama bararira bamushyira ku ruhande urumva njye kunyitsimba ntago byari gukunda ikindi yari tante wanjye twagiye tugiye kumusuhuza numva abwiye mama ngo ibutare byakomeye inyanza byakomeye atubi wacu barangije kubica banahatwitse natwe cyatumye dusigara ntago twari duhari twaraye tubunda buguza ijoro ryose kuko twatekerezaga ko twabonera ubuhungiro iwawe twibutse ko washatse mu muryango udahigwa twari twahungiye ahangaha turebe kuko twumvaga ko nubaho natwe tuzabaho yego arangije ubwo urumva babahaye ikaze barinjira mu nzu ubwo papa nawe yaratangiye gusahura bya bintu byo kwiduka ku kazi yakoreraga abizana mu rugo kuko amakuru yose yakumenyeraga ku gihe yabonaga ko byanga byakunda hari kigiye kuba yego iryo joro mama wacu yarayaje na musaza we n'umwana wa mama wacu papa yaradufasha tujyana kwa nyirarume wa wundi wa muraguri akamubwira ngo ngusibye ngo ngo icyo cyana kitazwe igisekuru wa wundi wa muraguri akamubwira ngo imana zacu zaraguciye ngo wabaye ikigoryo umunsi ujya gushaka muri ibyo bikenya none hiryo jora tujyanayo numvishije amagambo antera ubwoba kurumva nari maze kuba gakobwa gakuru yaramubonye ntago yigeze atuma tuninjira mu nzu twavuye muhanga mu mugi tujyaho bitiremera niho nyirarume yari yubatse n'atuye tukigerayo aramubwira ngo uraje ati ibyo nakubwira gura bibonye atubwo urikoreye uraje uresese n'izo nyanga birama uko uje ngo nguhe ubuhungiro nta buhungiro buraha ngaha bwanyu twakubujije kujya gucirira izo nzoka kurabyanga tigenda ubumara izo nzoka zikurya ubumara bugusabe ubuhunge byabimaze kuba mu ijoro ugereranije byibuze byari nko mu masaha 6 saa 7 twarongeye turakimirana tugaruka imuhanga mu mugi amasasu yari atangiye kuvuga meshi tugeze imuhanga mu mugi baravuga ati none mute mufatisha imbabura mufatishe muziko muteke twatekaga muri zino mbabura z'intuza bakoreshaga umurama w'isarumara umurama urawubona kuno babaza imbaho umurama zino mbabura bagombaga gutsindagira bashyizemo umuhini bagatsindagira ku ruhande nizo mbabura twategaga ku ibarizo barizo yego kuko ibarizo niryo ryabanjirije amakara yego tujya gutsindagira imbabura ngewe na musaza wanjye ariko musaza wanjye nza kumbwana ariko muvane ko numvishije papa abwira mama yuko tugiye gupfa ubundi gupfa ni gute musaza wanjye kwa kundi twakuranye atankunda yankubise umunigo araniga aramperana pe araniga numva ko n'umwuka ugiye kunciramo aranyeje ncugunya nka hariya aravuga ati wabyumvise ko bapfa yewe n'ibitutsi byinshi ndavuga nti niba ari ukubapfa uri umugome nawe bazakwica niba ari ukunguku mpfa bapfa niba ari ukunguku bica nawe bazakwica kuko yarambabaje kwa kundi mbese umwana agukorera ikintu yakubaza nawe ukahita umubwira ikindi kijambo kibabaje kuko ubona nta n'umuntu uri bumunamuregere yego yego baratetse ibiryo birashya ariko ubwo ikiganiro cy'abana cyo ntago kihagarara noneho
zanzozi narotaga bya byumviro niyumvagamo nkajya ntangira kumva nkumva nk'umutima urambwe ngo mubaze ngo ubundi ngo igihe cyo gupfa abicanye nibaza kubica uzahungira he ati nziruka arambwe ati nziruka nti niwiruka bazagutema musaza wanje mutoya arambwiye ati njyewe nzihisha muri toilet ntibazagutama nabivugaga ntazi ibyo ndimo kuvuga niba ari umwuka buhanuzi niba ari iki ntago mbizi ariko numvaga ibyo ari byo byose aho biringiye ubuhano aho biringiye ubuhungiro haha hari naha hari buri muntu wese ati ngenzurira igiti kandi mu gita ariho bazabara ahubwo bareba bacitse aho bazababare nge nkumva iyo majwi arimo kumbwira ngo babwire gutyo ati so ubundi wowe ko wakomeje kutubaza ngo tuziruke kera tuzahunya wowe ubundi uzaburi nta makuru mufite cyaje twagiye gusenga na papa twagiye mu kiriza kwa padiri hari isengesho basenze vuga ngo Yesu wacu tugirimo kandi uzigiye n'isi yose uwo Yesu ugirimo akazijya n'isi yose azangirimo azampisha reka ntago narinzi ibyo ndi kuvuga kugeza ku kanya barananwama birangira gutyo kunwama no kugira gute kugutwama ni nko kugukoba cyangwa kugushwaza kugushwaza ati tubwo rero nawe uravuze kuko Yesu nawe ntago bari bamunze kananje nubwo namuvugaga ntago ni nakamubona ariko gusa numva ngo umuntu ugira mu kazi cyane si yose uwo muntu ashobora kuba akazi yego nawe wabyivugiye nyina ari Elcave iraho ngaho neri cave tu kuko nanatekerezaga ko namusize ari kugikuta wenda hari maji akoresha akazangeraho gusa nge namwize nk'umuntu ufite imbaraga mu bwenge nari mfite numvaga ruho kandi arenze akazi ari spinal man haciyemo iyo minsi mikeya nibwo twagiye kwa marume baduhungishije tuza kugaruka dufatisha imbabura ngo duteke baranateka icyo gihe bateka inkoko y'isake ngo bakira abashyitsi urumva baraye bamenengana ijoro ryose barimo barahunga urupfu bamaze guteka inyama zihiye umuceri uhiye bamaze guteka ibirayi bitogosheje bamaze kubikaranga tugiye kurya hari mu masaa tanu n'igice z'amanywa z'igitondo kuko abana bo mubakire ntago bashobora kurya batari bakora dushe kandi umva iryo joro twari tumenengana nta mwana wari wakarabye urumva kuva imuhanga kuva iremera ya muhanga ugaruka mu mujyi mu masaso ntago byigeze bitworohera natwe twazaga ari ugucemba papa ari utwereka amayira ducamo kuko yarazi inzira z'amavene urumva twageze mu rugo buri wese agwa agacuho abajya guteka bateka saa tanu n'igice zigeze tumaze gukaraba ngo turye turyame papa arimo kuvuga ukuntu agiye gushakisha ukundi kuntu yabigenza akajya gushaka ubuhungiro yajyanamo mama na bene nyina ndetse natwe nagiye kubona mbona haje abagabo benshi abagabo batandukanye na babandi bajyaga baza gufata papa haje abagabo bambaye amashara bambaye amakoma bambaye ibintu by'ibipira bibi bambaye mbese bateye ubwoba genocide ikirangira nigeze najya ahantu mbona intore nubwa mbere nari mbonye intore zino zihamiriza zambaye n'imigara yego ndikanga mbikanga mu babandi nigeze kubona cyagiye uwo twari turi kumwe arambwira ati reka abana ababyini kandi nari mukuru naranigaga ariko hari ibintu bikuwa mu mutwe iteka bikajya bikuhura hafi ukajya wumva ntibijya bishira hajya ikihungabana cyabayeho ukajya n'agakubisa hasi ukajya tugira ngo ugiye gupfa n'ubundi n'imvura yagiye kugwa muri aya mezi kuva kuwa gatatu kugeza mu kuwa kane hari abantu n'uyu munsi wa none yibutse ibintu byinshi ni ukuvuga ngo imvura iguye y'imvura iguye ya yindi hari imvura igwa ukabona n'igicu cyamanutse n'igitondo cyaho n'igitondo cy'iyo mvura
ukabona ni igihu ni abantu benshi muri genocide bagiye nabagiye barokoka bacika interahamwe niko bagiye barokoka irya mvura nta nubwo wajyaga wifuza yuko ihita kuko niyo umuntu yagendagamo akagera kuri kuko imvura gwaga barugamaga nawe ukabubonye uburyo bwo kugira gute bwo kwiruka bagabye igitero ro babantu baraje bagabye igitero baraje barabagabo benshi cyane bagota igipangu hose barahazenguruka bakora urunana noneho njya kuburira papa nka kwa kuni namuburiraga arangije nibwo bwa mbere nari mbonanye ubwoba budasanzwe mu maso ya papa mama we yari yarumiwe yari amaze nk'icyumweru atavuga atava no mu cyumba natwe abana atatuvugisha nagiye kubona mbona ba bene nyina ba mama aho bari bicaye numva murumuna wa mama aravuze ngo ayiwe ngo nubundi twahungiye ubwayi mu kigunda musaza wa mama we ntago yakomaga ubwo umwana wa mama wacu yari ari kumwe natwe abana inshuro nyinshi we yari umwana nk'umu myaka yari umwana w'imyaka nk'ibiri n'igice itatu we yabaga ari muto nta n'ubukina bagari yakamenye nagiye kumva numva urugi bararuhonze urumva wa mwana amenyereye kujya gutara amakuru y'umuryango wa mwana baga hafi y'ibintu byose narebaye hafi papa arasohoka aragenda arakingura kuri salo agikingura baba biroshye mu nzu badusohora hanze nk'usohora puberi bajugunya ati sohokana izo nzoka mwese ati murebe hose murebe ko nta wasigaye baradusohoye hanze twa tumaze iminsi tuhubatse gakortire papa aragiye kuhubaka ikindi gipangu kugira ngo tugire igipangu cy'imbere n'icy'inyuma kara gapangu kageze kamaze kugira nka santimetero nka 60 cyangwa se hafi muri metero kuryo agasimbuka bikemera kwese badutoza umurongo kuri ka gafondasiyo nagiye kubona mbona ba baturanye muri za nama zakorerwagaho n'ubundi mbona abaturanye n'ubundi barahari kandi bo mbona nta n'ikibazo bafite mama wanjye yasohotse yari yambaye agakanzu k'umutuku kakaprise ndamwibuka neza ndi kubibona yari yambaye agatenge k'ikanga kariho Yezu akitwikiriye mu mutwe mbabarira ahangaha ntago apfa kunyorohera ubwo nari ninjiye ahantu hababaje ni igice cyangoye kinangora kukivuga niho bamaze kudutoza umurongo njyewe navuye ku murongo ntese mbona ishusho imeze nk'iyo kwa padiri ukuntu bari batoye imirongo ba padiri batanga ukaristiya njye nibyo byose bingarukira ndavuga ntese mu bwenge bwanjye harambwiye ati buriya wabona tugiye kuririmba ariko nkatungurwa no ko najya kuturirimbisha basa nabi banateye n'ubwoba bari bafite duhiri turimo n'imisimari bafite dushoka tureshya nk'uko wagacimburira gutyo bari bafite ibibunda birebire by'ibibaho kandi ari ba bantu bari seriye bareba nabi nkajya mbabwani nimuhagarare neza nkajya ndeba abasumbana kuko kwa padiri n'abana babyina ubonaga bari ku murongo neza nge numvaga tugiye kuririmba maze kubatoza umurongo neza ngenda ndeba ko amana adasumbana nk'uko nabikopeye kwa padiri nsubira mu murongo nanjye nkihagarara mu murongo nagiye kumva numva ijwi
mbere yuko hazijwe numvishije umuyaga urabona umuyaga muri pinusi ukuntu huha ukazanamo nakantu kakavugirizo ako kayaga numva karahushye numva ni nk'akantu kakavugirizo kavugiye mu matwi yanjye uka ko kayaga kampuha mita numva baye nk'umuntu mugari mukuntu numva harahandi hantu mpagaze ntibaza ibya ibiri kumba hari ibiki nge nanje kugira ngo wenda ni nk'ubwoba nkurikije wenda nuko nabonye abo bantu kuntu bari bameze numva ni nk'ubwoba se numva mbese nkijya gushakishe ibiri kumbaho numva umuntu arampamagaye mu mazina yanjye yombi numva ijwi ry'umugabo rituje rirampamagara ngo Mukantwari Vestine je naratungu ko nta wundi muntu wari uzi izina ryanjye yego banyitaga amatoroshi mu rugo nitwaga amatoroshi niryo ryari izina ry'irisirino bampimbaga kuko nagiraga amaso manini yego ntungurwa n'umukumva umugabo uza amazina yanjye yombi njya gukebuka inyuma ngo ndebe uwo mugabo mpamagaye ngiye kumva numva ni ugiye ku murongo utangiye gushyira abantu ku murongo ucungana n'ibirenge byabo ko biri ku murongo nk'umuntu rwose ugiye guhazwa wiyumvira ko ari byo guhazwa nuko maze guhagarara ku murongo niho nababwiye ko numvise ijwi ry'Imana ryabanje kuza mu muyaga numva umuntu amamake mu mazina yanjye yombi ntungurwa no kumva umuntu uza amazina yanjye yombi araguhamagara ati Mukantwari Vestine ijwi ry'umupapa rwose rituje nkebuka ngiye kurireba numva ni nk'umusaya nk'ikiganza gihindukije umusaya ngiye kumva numva muri rya jwi rimpamagaye numva rirambwiye ngo ndi Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi ni njyewe wa Yesu ugira impuhwe nkazigirira n'isi yose irambwira ngo ndi Uwiteka Imana y'Imana amazi agakama nayatanga kubika isi irangije irambwira ngo umwana wanjye ntutinye kandi ntugire ubwoba ndi kumwe nawe amen irangije irambwira ngo kandi uhereye umunsi ngiye kukwigisha umuntu icyari cyo irambwira ngo iyi tariki ntuzayibagirwe kuko izagikubera ingaruka mwaka irambwira ngo itariki 11 z'ukwezi kwa kane izagikubera ingaruka mwaka irangije irambwira ngo iyi tariki niyo tariki yawe wavutseho irambwira ngo iyi tariki niho umuryango wawe wose ugiye gupfiraho irangije irambwira ngo igitumye ntuma bapfa nkabatabaye nuko batigeze banyiringira bapfukamiye izindi mana mu maso yanjye irambwira ngo uzambwirira b'icyo gihe ko ndi Imana yica ubwa b'icyo gihe ni bande nitwe uyu munsi irambwira ngo uzambwirira abantu ko ndi Imana itanegurizwa izuru kandi ko nzahembera umuntu ibihwanye n'ibyo yakoze irangije irambwira ngo mwana wanjye ababyeyi bawe nakabaretse bakabaho ariko kuko mu gihe kizaza uzankorera mbaretse bakabaho sinazakubona bari bakabije gukora ibyaha kandi Imana irebe ikabona no guhinduka bafite
Imana irangije irambwira ngo aba ngaba nabicanye ngiye kukwereka uko umuntu aza uko umuntu apfa nawe ndi bukwice nindangiza ndakuzura ndagushyiraho ikimenyetso kuko mu gihe kizaza nzakugirira neza aho uri kubwirwa amagambo uri kuri wa murongo kuri wa murongo nta kari kaba abo turi kumwe ntago bazi biri kuba iryo jwi nkiryumva nge nahise numva mbaye nk'umuntu mugari kandi numva n'ubwenge noneho bubaye bwinshi numva mbaye nk'umuntu mukuru mu mutwe iryo jwi rirangije rirambwira ngo nawe ndi bukwice nkuzure ndabona amaze kugushyiraho ikimenyetso kuko mu gihe kizaza uzankorera uzambwirira abantu ko ndi Imana yica kandi uzambwira abantu ko ndi Imana ibabarira ku muntu wese uciye bugufi uzambwira abantu ko ndi Imana izahanira abantu gukiranirwa kwabo kandi uzabambwira ko ndi Imana ihanira abana gukiranirwa kwa basi ngahera ku buvivi ngira ku buvivi kubuza ukuru nkajya ku buvivi uzabambwira ko ndi Imana itembesha amazi mu kidaturwa uzabambwira ko ndi Imana yima n'amazi agakama nayatanga kubikisi uzabambwira ngo buri muntu wese na uko namugiriye neza ahigura imihigo yahize kuko umwana w'inga yatongerwa irangije irambwira ngo cunga amaso yawe kuri bariya bicanye nurangiza ufate abo bantu bose muri ku murongo umwe ugende ukurura umuntu uri ku ruhande rwawe usa nk'ujyaho mama wawe ari aze mu mwanya uruhagaze muhagarare mu mwanya we kugeza ugeze kuri rya kote yaho mama wahagaze iri kimara kumbwira gutyo nuko nararanganyije amaso mu bicanye nagiye kumva numva umwe mu bari bafite agashoka abwiye papa aramubwira ngo aba wabica ukaza tukagenda ngo naba wabica undaraza aramubwira ngo icizo nzoka nabo bana mwabyaranye nazo uze tugende arabwira ati ntago nabyaye inzoka nta nubwo nashatse inzoka umwe aramubwira ati n'ubundi wabaye ikigoryi umunsi wajyaga kutugambanira nubwo twasangiye ariko waratugambaniye kagashoka niko bamwicishije ndeba bamusatuye umutwe gutya n'igihimba papa wanjye aho mama yari ahagaze bamurashe isasu ryo mu kanwa undahita agenda muca umutwe hasigaraho gatoya ngo ritandukane ubwo uko rya jwi rimbwira njye Imana ari maze kunyereka ahantu ngomba kurokokera nacunze babicanye ndagenda manuka muri ka gakingo gato agenda ndyama munsi ya mama uko mama yagushije urubavu nanjye muryama mu gatuza uko yamarasa ava muri mama akangwa mu maso kubyo ari kunde bari kugira ngo nanjye napfuye nkurura ka gatenge yari yitwikire mu mutwe nkitwikira mu maso kugira ngo amaraso atanjya mu mazuru no mu kanwa ariko kuko ijwi ryari rimaze kumbwira ngo nawe ndi bukwice ngo ushyireho ikimenyetso nageze ingorane ndyamira akabuye mu rubavu hari ukuntu umuntu aryama ukumva ariwe ri kujomba mu rubavu kandi utanaryihanganira iryo buye niryo ryabaye intandaro hari hashize nk'iminota nk'icumi abandi bose bamaze kubica ngira ngo abicanyi barangije bagiye
neguka gatoya ngo mvane muri ryabuye njyame neza nagiye kumva numva ifirimbi iravuze ifirimbi kivuga nagiye kumva numva mizi icyuka cyinshi cyane kandi kinuka numva mbaye nk'umuntu utebeye mu itaka numva mbaye nk'umuntu uhagamye numva ndi kugenda mera nk'akantu k'agasaro noneho ngeze mu aha ndi hagati ryajwe ntago nongeye kuryumva urumva ntago nari guhamagara ngo Imana kuko numvaga ari ijwi ry'umugabo narahamagara nkavuga ngo umugabo no kubapfa nanjye ubu napfuye ubu nuko mama wanjye yapfuye ryajwi riranyihorera buri muntu uri muri koma aba yumva ariko atabasha kuvuga uwo ubwo aba yumva ari kuvuga ariko ntabwo ijwi risohoka ndangije numva ni nk'ikintu cyanyubaraye hejuru hashize nk'iminota nka 30 cya kintu numva kimvuye nko ku mugongo kimwe numvaga cyatumaga hari meze nk'umuntu watabamye hamwe numvaga nari nabaye nk'akantu k'agasaro hamwe numvaga nari meze nk'umuntu wahagamye kimaze kumva hejuru numva ryajwi rirongera avuga ngo mukantware byuka wicere kuko namaze kugushyira ikimenyetso babantu bari bavuzije amafirimbi byari byagenze bari bamaze kutwica byose byarangiye uko nanjye negutse nyine ngo njye kuvana ibuye mu rubavu ndyame neza urumva wampuriyeho basaba gati hari utari yapfa niyumva nanjye nageze aho ngaho cya kintu cyambondara hejuru ntekeza ko ari nk'Imana yari yansikamiye nananyaganyaga bakamporaho za burundu numva ryajwi ragarutse yambwire ngo mukantware Vestine byuka wicare kuko narangije kugushyiraho ikimenyetso irambwira ngo icyo kimenyetso ngushyizeho kuko nzakugirira neza amen kandi ibi bintu ndi kwabwira ntabwo ari njye njyenyine Imana ibibwira ntabwo ari njye Imana bwe njyenyine hari benshi tubihurijeho kandi bamaze kwibagirwa kandi abantu bibagiye Imana arabagiriye neza babujije umugisha bari inyuma ari no mpamvu Imana ivuga ngo uhigure imihigo utarahiga kuko umwana w'ingayi ntiyongerwa birashoboka ko wakongera ukagera mu gihe gituma uhigwa imihigo birashoboka ko hari ikintu wakongera kuvugira Imana bitewe n'ukuntu waba wugarijwe ukayibwa ngo mana naha nuhandenze nzakugirira nzakora nzagirira neza nzagukorera nzagira neza abandi nanjye nzatabara abandi ariko amahoro yagaruka ugaceceka umenye ngo umwenda Imana yarawanditse ndambwira ngo kuko nzakugirira neza kandi nzaguha umugisha ndambwira ngo kuko uzankorera kandi si yose ikabibona ko ndi muri wowe numara kurya ugahaga maze kugukiza ibikomere uryama ugasinzira ukumva ugiye kunyibagirwa impamvu ntumye nawe izo nkovu zikujyaho ni ukugira ngo nujya kwibagirwa uzibuka aho twahuriye izihe nkovu dore inkovu ya mbere yayishyize hafa aka kaboko niko nari neguye ngo njye kugakuzamo ibuye nari naryamiye mu rubavu dore bahise barasiramo hano urabona aka kantu iri ni isasu aho risohokeye niho ryashwanyuje ni ukuvuga ngo igufa ryo mu nkokora ntago rikora neza none aka kaboko kanjye uko kameze uko urabona ko intoki ziremye neza nta kibazo wakanga kantu uko ukabona gutya kabaye paralize hari intoki zidakora
izindi ngaruka ntabwo karambuka ngo karega. Urabona kakangaka karema ariko dore kora ko imitsi ivanamo ntoki kujya hano yaracitse. Iyo ngafashe uko nguko urabona kari sawa nta kibazo. Ariko ntabwo nakazamura ngo karenge gutyo. Ni gutya nyina nako izino kizira diga diga. Gusa nkabishimira Imana ko katavuyeho burundu. Iki ni ikimenyetso ngo Imana yakizeho kugira ngo umunsi yangiriye neza. Nkumva ngiye kuyivaho. Cyangwa se biranashoboka ko hari n'ibindi bikomeye biruta ibyo nabonye bishobora kungarukaho. Ariko ninibuka aho twahuriye sinzacika intege. Yego. Uko ni ku munsi tariki 11 kwa kane. Niyo nkuvuga Sofite cyangwa yonyine. Icyari cyampejeje hasi. Yego. Sinzi ukuntu urabona reka ndagire gutya urabona umugongo wanjye. Ndi kubona. Turi kubona izindi. Urushyi rw'ukuboko. Hano hano hari iyindi nkovu. Uru rushyi rw'ukuboko. Naha. Yego. Iyo mu bikano ni inkota n'icyuma banjombyemo. Aha ni inkota bahajombye. Yego. Noneho iki ngiki icyo ngicyo kiri kiri mu rushyi rw'ukuboko. Hano. Ni isasu. Ni isasu nanjye barandashe. Iri gufa gutya ryari ryacitsemo nabi. Ku buryo amagufa yakubanagaho n'ubundi nkababara. Inkota nyine zo zamvuye zirongera zirasanasana. Imero ku nguko. Ahangaha ntago byari byoroshye. Ntago byigeze binyorohera. Ikimbwira ngo ngiye kukwigisha umuntu komere. Kandi mu gihe kizaza uzambwirira abantu. Yego. Bakomerekejwe n'abandi. Ko ndi Imana ivura ibikomere. Amen. Kandi uzambwirira abantu banjye ngo uko nabanye namwe mu gihe gikomeye cyari kibakomereye. Nubwo mwakomeje guhura n'ibigeragezo mugahura n'intambara z'ubwoko butari bumwe. Ntimugacike intege ngo muntere umugongo. Kuko iminsi dusohoyemo abantu bari kwivovotera Imana. Kandi binaturutse no ku bahanuzi bagiye bahanura by'amarangamutima atari n'Imana yavuze. Yego, yego. Abantu bakababaho bazi neza yuko ngo Imana ari inyabinyoma ivuga ntisohoze. Irambwira ngo ujye umbwirira abantu banjye ngo njyewe iyo mvuze ijambo mvuze ndaririnda kandi nkarusohoza ku muntu narivuzeho. Irambwira ngo uzambwirira abantu banjye kandi mumfashe mubyumve. Irambwira ngo uzambwirira abantu banjye ngo nubwo ibyago n'amakuba byaba byinshi ngo ntimukagire ubwoba. Niyo ncecetse mba ndi gukora. Ntabwo Imana ihora ivuga. Ijwi ry'Imana rigera rigaceceka. Ariko nubwo icecetse irakora. Irakora. Amen. Kandi muhumure. Namwe nimwibukaho Imana yadukuye. Wiyunguremo imbaraga. Kandi nubyibuka ubyibuka uniyubaka. Kuko urumuri rw'icyizere ruzazima. Kandi cyatumye Imana ituma usigara. Kwari ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Ari naho natangiye mbabwira ngo kuba warakomeretse cyane bikubera icyigisho kandi biguha inkomezi zo gukomeza abandi. Ntibikubera intandaro yo gukomeretsa abandi kuko uzi ko ibikomere bibabaza. Aho ibikomere bya bikubera umuti wo komora abandi. Imana ibaha umugisha. Nuko bakugiriye ibyo uri aho ngaho waje kuhavute. Hanyuma ubuzima bwakurikiyeho bwaje kugenda gute? Ni ukuvuga ngo ahangaha nkimara kumera uko nguko. Yego. Rya jwi ryarambwiye ngo nimbyuke nicare. Urabona igikano cyari cyamaze gutandukana. Urutirigongo n'igikano byari byacomokanye. Urushyi rw'ukuboko kwari kwagiye. Nuko kuko urabona ko nta kwari kuriho. Wibuke ko twari twambaye robe donowi.
bandashe nta n'umwenda uriho. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo wikwigira umutesi kuko amaraso ari kukuvamo ni menshi. Numva ni nk'umuntu uje akebura nk'umutwe, numva igikana giteretsemo neza, numva rirambwiye ngo uko nguko umutwe wawe umeze ntubuje ntureba inyuma. Nujya kugira ibyo uhindukira ureba inyuma, ujye uhindukiza amaguru ntuhindukize igikano. Rangije irambwiye ngo fata ko karobe de nuwe wambaye. Ni ukuri bene data abakristo, abamenye Imana n'abatarayizera, n'abakibereye muri ambiyanse y'isi, mubimenye ko ijuru ririho kandi Imana iriho. Amen. Kandi Imana iravuga. Amen. Ikintu kibabaje ni uko Imana atugiriye neza. Imana aratwigishije twanze gufata. Kandi ibyo biteje ingorane si ndetse n'imiryango yacu muri rusange. Imana irambwira ngo manura ku gashumi ka Robedonoi, ngiye kubwira urugendo kuva muri iyo mirambo, uburyo nahavuyemo, wenda mbe mpagarikiye aho ngaho nzagaruka ubutaha. Yego. Mbabwira imbaraga z'Imana n'uburyo nasubukuriye mu mubabaro mama yagombaga guhurira nawo mu muryango. Aba ari njye ufata inyiturano, si ibyo bagombaga kumukorera, akaba ari njye babitura. Abaturanyi twari duturanye baje gusahura barambona, nabugeze angirira impuhwe. Ari bya biryo twari tumaze guteka barabiriye, nabugiriye impuhwe byuze ngo ambe n'umuceri wenda ikinombe mu ntoki. Kuko Imana imaze kumbwira ko igiye kunyigisha umuntu, ariko Imana ni nyembabazi. Amen. Barasahuye ibyo bagombaga gutwara barabitwara. Iryo joro naraye mu mirambo nyicayemo. Iryo joro imvura yaraguye, ntabwo nari mbashije kugenda. Rumva natakaje amaraso menshi. Wumva inzara nari ifite. Twaherukaga kurya nk'ejo bundi. Iryo joro twari twaraye tumenenga n'abatujyanye kudushakira ubuhungiro, baranabutwima. Turagaruka iryo joro turara ubusa, bucya bateka baje kutwica tutararya. Urumva nk'umwana w'imyaka icumi nawe uhere kuba wakakanya, nta n'ubuzima butoroshye. Sibyo ko kiragiye nta n'umuntu watakaga, cyagiye nta n'umwana w'uruhinja arabimenye ko byakomeye, nta mwana wariraga. Iryo joro imvura iragwa ari nyinshi, nashakishije ukuntu mpahaguruka. Urumva ka gashumi ka Robedonoi urutugu rwari rwatandukanye n'ibikano, ukoko nako kuregarega kwenda gutakara. Nta wundi muntu wari uhari ngo ampe sapoti usibye kumva iby'ijwi rimbwira. Mfata ka gashumi ndakamanura, ijwi rirandigita, ndaza agashumi kagirira aha. Ubwo urumva kandi gafashe kuri uru rutugu nyine, ukuboko kumwe kwambaye agashumi, akandi gashumi nakamanuriye muri ya nkovu muri bya bisebe gafatiya. Ubwo kare gatendetse iki urutugu rudakomeza gukubana rya gufa ryacitse, n'uko kuboko kukaba kwatakara. Ibyo birangiye, ikintu cyamagurukije aho nagatofi nabonye ahona tuno turubiti mbere twabuga dufunze mu gapapuro kamwe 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 tudatondekanya nk'uko orbiti ziba zimeze. Mu kugatoragura, mu kugata hasi mu basahuraga, kuko urumva iwacu twacuruzaga amangazini, ibyo byose twarabicuruzaga, niko bataye. Urumva inzara yose nari mfite, araso natakaje, nta n'undi muntu mfite aho ngaho uri buntabare, n'amazi nubwo yari kuba ari mu nzu ntabwo nari gushobora kuyanywa, kuko kunama ntabwo byari bigishoboka. Kwari uguhagarara cyangwa se nkicara, kandi ubwo nkicara ahantu biribuze kunyorohera guhaguruka. Ubwo ni ukuvuga ngo guhindukira
ntago nashoboraga guhindukira nkuko nguko ngo njyana umutwe gutya. Igikano cyahitaga cyongera kikaba cyagira ugasanga noneho mfashwe n'umuhogo igufa ry'inyuma ryamaze gucika. Kwari uguhindukira wese nyine nkagenda n'umubiri wose mu kugaruka nkakatisha amaguru. Iyo numvaga bingoye n'ubundi ntaho nakataganye nagumaga ahantu hamwe. Ijoro rya mbere rirarangira ariko ba bantu bari baje gusahura barebye papa ahantu bamwiciye barangira bavuga ngo wari ngo atubereye ikigwari ni wowe wizize. Barajye bafata matera n'ubundi yaryamagaho mu byo basahuye nta ibigeze basahura barayifata bayirambika muri saro barafatanya baramuterura bamurambika muri saro amubwira ngo uri ikigorya ngo ari ikigorya ariko cyacu. Barangije baravuga ngo ziriya nzoka ngo zo nizigume hanze ngo zizaribwe n'imbwa n'inkongoro. Ubwo nzoka bavugaga ni mama na bene nyina bari bakuyemo mwene wabo ariwe papa. Uko bavuze imbwa zabariye ndeba ihangane ndetse ihangane ku munsi wa kabiri imbwa zarabaryaga hari isazi ziryana ntabasha guhindukira umwuka ari muke ntanabasha byibuze no kuzirukana izo mbwa ngo ze kurya mama. Abavandimwe banjye nyine narazirekaga zikarya uko zishoboye urumva gutambuka iyo baguri muzima ntabwo imbwa zo zakwegeraga ubonaga ku gihari. Urumva kuva nko muri saro njya ku irembo kubera imbaraga nyine nari ifite n'isereri ahantu nakagenza umunota nashaka kuhakoresha nk'isaha kugira ngo igikano kidakebanuka amagufa akongera akagira kandi wa mugabo wambwiye ngo gira gutya nkumva rya jwi ryahise riceceka ntabwo nongeye kuryumva. Umunsi wa gatatu uragera imaze kuba nko mu masaha munani y'amanywa inkotanyi zagobotse ziri kubohoza kazije kubohoza kabwaye Gitarama habereye amahano habereye amateka ubwoba. Gitarama hari abantu babi nta mpuhwe bagiraga. Nibwo inkotanyi zagendaga muri karitsiye zireba niba hari abantu bakiriho. Nibwo nageze umugisha nanjye zirahagera hari abasirikare batatu. Uwo munsi wa gatatu ntekereza ko n'umuryango papa avukamo barabimenye kuko abasahuraga n'ubundi bahungaga babashaga guhura mu buryo bworoshye. Ndatekereza barabimenye kuko uwo data wacu ahahura n'inkotanyi yaraje nawe aje kwisahurira kuko bumvaga ko ku munsi wa gatatu kubagiye bavuga ko hari umwana utapfuye ariko nawe habura gatoya ngapfe bararindiriye ngo bazaze basanga nanjye amaraso yanshize mu napfuye. Umunsi wa gatatu nka saa munani nibwo data wacu yaje. Ubwa mbere nari mubonye yari afiteye ubwoba nawe yari yambaye nabi yambaye ibyenda bisa nabi nk'iby'aba bagabo baje kwica iwacu. None akarusho we yari afite hari abantu bagira amenyo azi inyuma ku buryo kubumba umunwa atanawutwikira. Noneho yanasaga nabi ntiyajyaga na ya burosa. Hari umuntu yagira nk'ubu byibuze ukanaka na burosa ukabona nta kintu twa kuwo yari ateye ubwoba wabonaga ari nk'igikoko. Nkimubona ndamubwira ngo mbabarire ntunyice kuko nawe nabonaga asa nk'umwe muri ba bandi bari bari iwacu baje kutwica. Aranyije amwe ngo ntabwo nkwice ndi so wanyu ngo narinje ngo nyereke ahantu so yabikaga amafaranga. Icyo ni cyo kintu cya mbere yambwiye. Yewe nta
ntabwo yigeze agira umubabaro w'uko asanze meze. Hari ikintu kintu yigeze andamiza byuze ngavuga ati reka ndebe ko ari n'amazi muhe. Nari maze kumwereka nyine ahantu papa yajyaga abika amafaranga menshi yarayatwaye, yatwaye album y'amafoto, hari harimo ibikombe by'amanido, hari harimo imyenda n'inkweto, nawe yasahuye nk'uko n'abandi basahuye. Akaba hari n'indi mitungo yari yarabikijwe iwacu n'umuturanyi, kuko mama wanjye n'urwo rugo rundi bari baturanye, bari bahuje amateka. Ariko icyo mama yarushaga uwo mumama w'umuturanyi ni uko yari yarashatse mu bwoko budahigwa. Nyuma nibwo naje kumenya nabwo hari umuhungu wabo wacitse ku icumu, araza arambwira ngo hari imitungo y'iwacu yabikijwe iwanyu iza gusahurwa, iza kuburira iwanyu. Kandi nanjye urabona nawe yasigaye ari ikimuga Jenoside, nawe yaramuteye ibikomere by'umutima n'iby'umubiri. Aza kumbwira ati rero nanjye ndashaka ko izo nzugi zari inzugi icumi iyeranje uzinyishyure, nanjye mbona ukuntu nakubaka. Niyeranje niyegeranye, nta kindi kintu nari gukora. Kandi ubwo izo nzugi nazo zari zarasahuwe na wa muryango wabo wa papa. Ubwo inzu nari nsigaranye niyo naje kugurisha ndi hazanzugi, andi nayo yatandukanye nayabuze mu buryo nzababwira kuko turacyari kumwe. Ndaho ngaho rero inkotanyi zahise ziza. Data wacu nawe ubwo urumva niba ari gutwara imari akanantwara, ntabwo nari nakabimenya. Ahubwo inkotanyi zahise zigoboka zikimona ziramubwira ngo urinde. Aravuga ngo narinje ahanga ngo kureba ngo bambwiye yuko ngo abavandimwe wanjye umuvandimwe wanjye wari utuye hano bamwishe. Inkotanyi ziramubwira ngo none ngo kuraha. Arababwira ngo narinje ngo kureba ko hari uwaba yarasigaye. Kandi ubwo imbumburi zose zari ziraho yari amaze guhambiranya, yaraje gusahura nk'abandi. Inkotanyi zihita zimubwira ati noneho heka uyu mwana ujye imbere utujyane aho wari umujyanye. Urumva nari nsigaje umwuka mu cyaburaga gatoya ngo mfe, usibye ko ijambo Imana yavuze ririnda. Kandi ikimana yakuvuzeho nawe unteze amatwi, ikimana kuvuzeho nicyo gikomeye kuruta iby'isi yakuvugaho cyangwa iby'abana abantu bakuvugaho. N'ubundi kandi nkababwira ngo kugera kure ntago ariko gupfa, uhumure. Hari abantu bahuye n'ibikomere bya Jenoside na bugingo n'ubu bakaba ari uko bakimeze, nta namba banasigaranye, bakabura n'umwana byibuze unabitirirwa. Nkababwira ngo ni ukuri, nimukomere. Mukomere, si yakubabaza ariko Imana iragukunda. Iyangiriye ibambe ifite ahandi izakwishyurira. Komera. Baragutwaye, arampetse turagiye. Tugeze mu nzira dusanga hari n'undi bari bazanye ngo aze kumutwaza ya mizigo. Ubwo nawe Inkotanyi ati mugati tugende mutwereke aho mwari mugiye kujyana uyu mwana. Twageze mu nzira bisa nk'aho masenge umwe yarabimenye ko turi kugaruka, cyangwa se Inkotanyi zimushoreye ngo anjyane aho yaravuze yaraje kunjyana. Masenge nawe aza mu nzira twazagamo duhuriramo hagati, aza kunyakira. Ubwo data ahita mpereza Masenge. Ubwo urumva Inkotanyi zese zibwira uwo Masenge, aramubwira ati noneho ati wowe ufitanye irihe sano n'uyu mwana? Ahita ababwira ati uyu nguyu ni umwisengeneza wanjye. Uyu mumama waje kunyakira yitwaga Imakire, niwe wangiriye impuhwe mu muryango wo kwa data. Ni nawe watumye hari ntabwo yigeze atuma urupfu rwanjye rwihuta. Nawe impamvu yankunze akanyakira. Naguciye mu ijambo watwemera kugira ngo abadukurikiye iki gice kindi bazagikurikirane, dusa nk'abasoreza hano kugira ngo wenda tutarambirana batwihanganire.
noneho ugane ku musozo kusengera abantu badukurikiye utangira nimero ya telefone ushaka kukubonaho noneho tuzakomeze mu gice cya gatatu ngana ku musozo ubwo urumva amasenge niwe wanyakiriye batangira gukora akazi ko kunkuraho ya myenda kuko umuri wanjye waratangiye kubora n'inyo zarajemo ko ku munsi wa gatatu nibwo natangiye kuzajya nzikuramo ryajwe agaruka riranyiyamo irambwira ngo have ntukore kuri izo nyo ninge nazikohereje kugira ngo ziproteje inyama gutinjirwamo na mikrobe urumvi inyo zaje mu bisebe iziri mu mugongo ntabasha gukoramo ntanahindukira ntago zakubabazaga mu bisebe byari uburibwe bukomeye ku rwego rwo hejuru utanakumva ariko soreje aha ngaha nzagaruka mbabwira akazi katoroshye inkotanyi zakoze kugira ngo ubuzima bwanjye budatandukana hari nababwira ibi ngibi kugira ngo nawe nkwibutseho Imana yagukuye ugira umwete wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro kuko utejejwe atazari umwami Imana nimero ya telefone 0 7 8 4 7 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
ndagushimye kare wowe watwunamuye kunamura icumu ndagushimye ku wa mbere ingabo inkingira ndagushimye ko utigeze unsiga njyenyine mu ntambara n'amakuba ndagushimiye kuri umubyeyi mwiza ndagushimye ko Kristo kugeza aka kanya mbayeho kubera wowe amaboko yawe kumeza ndamire kandi mu mutima ukomeye kugira ngo mbashe kubwira abateze amatwi cyangwa se abasha kundeba kugira neza kwawe ndagushimiye ko wanshoje iki gice kwinginga ngo uzashoboze n'igikurikiyeho kandi umutima wanjye wuzuze imbabazi mu izina rya Yesu amen amen Imana y'amahoro ibahe umugisha ndetse kandi ibagire neza mwe mwadukurikiye kandi ikomeze Vestine akomeze kwihangana turi mu bihe navuga ko uyu munsi wa none bimwe mu bikomere abantu dufite tugendana hari bishingiye ku mateka yacu bishingiye ku miryango n'inshuti twagize ariko hari ijambo rihumuriza riboneka muri Hosea 6:6 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3 avango nuko kandi muze tugarukira Uwiteka yemeye ko dukomereka ariko haranditse ngo niwe wadukomerekeje ngiye nkunda kuvuga ngo yemeye kuko Imana hari ibyo yemera ariko wanditse yakoresheje muri vango niwe wadukomerekeje rero yemeye ko dukomereka kandi uzaduhembura tuzabaho ndetse kandi tuzabaho tuzamara kabiri tuzabaho duhagaze imbere ye ngo tuzamera nk'inyenyeri yo mu ruturuturu tuzabaho tumeze nk'imvura isomye ubutaka bwumye kubera ko tuza mu maro udasanzwe mu gihe cyacu wo dukurikiye ukomere ushikame ndetse ineza y'Imana nuko nikomeze bane nawe iki kiganiro gisangiza abandi wibuke ko tuzakomeza mu gice cya gatatu atubwira nyuma yo kuvaho ukuntu Imana aje gukoresha inyo zigakiza icya gisebe atubwira ubuzima aje gutangiramo mwibuke ko twatangiye ikiganiro atuganiriza atubwira ati ndi ubuhamya bwigendera ndi ibihamya by'imirimo y'Imana yuko nta kure cyane Imana itakura umuntu na hafi kandi itageze umuntu mwibuke ko yatumye uca muri bwa buzima ari ukugira ngo wige kandi uzafasha abandi Imana yagukunda Imana yadukunda amahoro y'Imana bane namwe muri kumwe nangira ubwo manzirene mukore subscribe cyangwa sabone commentaire zanyu ku byo mwatwaganiriyeho ku byo mwifuza twazibandaho butaha byose turabakeneye Imana ibagire neza turabakunda cyane ciao